mwajye murebarira uko dutangiye nuko kumbe si hari byo atangira agenzu kugenda ari bakurande rumwe cyangwa urundi kumbe kureba yabaye nkusubiza inyuma amaso hari cyari kureba asiya hari byo ari kureba dore ngaba ari marerekwa bahiki we bahiki bahiki si uriya mwana agomba kugenda kuzagira amahoro kubera ko buriya bwami bwa bwa batwezwe buri bagenzu kundi mu bumbe nawe yajyanye nabo ngo agiye kureba habasize uko niko bagiye murage mureba rero murako kanya bakimara kugenda ho kaka amaze kuba byashira si wambona bihita amaze gupfa kumbe bagenzi kirere cy'isi cyarabanje kiranyeganyega kirahubangana harabayizagamo batyo duringa sasunga iryo niyaciyemo mwana yagombaga bagenzi kugera hariya mbere isasu duringa aba ku muvuduko kubera ko ni wabo bari barasize inosi imyaka 3000 duringa abo fata amacupa arangije ajya ku ruhande sasu yagombaga kuhagera amaze kuhava kare murage murebare yagombye gumi.